Tekedi nk'uko yagiye kugaruka ku magambo amwe n'amwe atari meza, abantu benshi bagiye babona ko hari impamvu wenda imutera kwirwa asebya abakuru b'ibihugu yifatanya n'abandi mu kurwanya igihugu cy'u Rwanda n'ibindi bihugu, aho benshi bavuze bati perezida Tshisekedi niwe uri kugenda ibi byose abizamo mu buntu bidafututse mu kugambanira buri muturage. Ubu ngubu ikiriho ni uko perezida Tshisekedi bagomba kuba bamusaba ibisobanuro ndetse akabitanga adakeye no hino, kubera ko biri kugenda bigaragara nk'aho ari umwe mu bagambanyi bakomoka no ku butaka bagakonga u Rwanda umunyamukuru. Urakoze cyane. None ko tuzi yuko muri iriya minsi ubwo yavaga mu ruzinduko rw'iminsi hafi irindwi, twari tuzi yuko kuba ari batanze iminsi 90 yo kuba yaba afite uburenganzira mu gihugu cya Congo. Byagenze bite ko nta kivugwa? Yego, nta kivugwa, kuko hari byinshi bamushinja, kandi mu by'ukuri iyo urebye neza ubona ko perezida Tshisekedi yitwaye nabi ku ruhando mpuzamahanga, nibyo akomeje gukora ubona ko birimo kubangamira buri muturage aho ava akagera. Yego, reka mbashe kuba nasoma kano gatangazo kabashije kuba kasoka kuri njyewe. Ni agatangazo kagira gati: perezida Kagame mu kiganiro aheruka kugirana na Jani Afrique yatangaje ko mbere yuko Uburundi bwohereza muri Congo ingabo zo guhangana cyangwa se guha umusada Fardc, u Rwanda rwari rwaramenye ayo makuru rubifashijwemo n'inzego zago z'ubutasi. Ibi bintu biguha irihe shusho ko iki gihugu gifite ubushobozi bukomeye cyane kumva ko ikintu kijya kuba baraje kukibona kare? Cya mbere ni uko u Rwanda rufite ubwirinzi nk'uko ubivuze, kandi ubwirinzi bunagaragara, kuko niba bafashe ubwirinzi buturutse mu bihugu bitandukanye birimo Brazil n'ahandi, ni icyerekana ko u Rwanda rufite imbaraga zidasanzwe guverinoma ya Congo itajya inamenya cyangwa ngo ihe agaciro, kuko u Rwanda rwagaragaje ko Kongo isa n'isa ishobora gutera u Rwanda kubera ukwitwara nabi kugenda kugaragara mu bitangazamakuru bitandukanye, ndetse n'isosiye yose ikabona ko guverinoma ya Kongo ari mu bushotoranyi bukomeye cyane ikomeje gukora mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu kugeza kuri izi saha uherereye mu kahe gace? Ka Kibumbungu, bwana munyamakuru Yose. Yego, urakoze cyane. Bwana munyamakuru Inganji, waba wavuye ku murongo wa telefone cyangwa uracyariho? Ndabumva neza cyane, ndacyahari bwana munyamakuru Mr. Join the TV. Urakoze cyane. Muri ibi ibibazo byose biri kugenda bigaragara, hari za kamanyoro, hari udusazi tumwe na tumwe, gwindiyo niyo ndi kwibandaho bitewe n'uko hari kugenda hagaragaramo imirwano myinshi cyane. Emu yanze kwarekura n'ingabo za Fardc nazo ziri kuzamuka muri saa n'umunota, ndetse kugeza kuri izi saa zikaba ziri gukora amateka urugomo ndengakamere FDM ndetse n'izindi nyeshyamba zitandukanye mu gihugu cya Congo. Muri ibi bintu urabivuga wiki ko turi kumva ko amakuru Kayumba Nyamwasa ko yaba ari gufasha Fardc? Murakoze cyane bwana munyamakuru Mr. Join the TV. Ku birebana n'aka gace ka Rwindi hagomeje kubera imirwano ihuje iki gisirikare cya Congo n'igisirikare cya M23, koko niko bimeze. Igihe twaje intwaro ni ibintu wenda bigenda bigarukaho n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye mu bagiye batandukanye, ariko ibi byose ni amatakira ngoyi, ni ugucika ururondogoro bitewe no kuba M23 igomeje kubajujubya ndetse no kubatsinda mu buryo bugaragara cyane, bakaza kuba abakwijundika igihugu cy'u Rwanda cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda ko ari cyo cyaba agifite imbaraga mu gutera inkunga uyu mutwe wa M23. Ariko nanone tugarutse igisirikare cy'u Rwanda
igisirikare cy'u Rwanda birazwi ni ibintu hose bitagarukwaho. Igisirikare cy'u Rwanda ni igisirikare gikomeye cyane muri East Africa, ndetse usibye ko u Rwanda ari igihugu kidakunze kuba cyashyira ibikorwa byacyo hanze by'umwihariko cyane, ariko no muri Afurika ntekereza ko u Rwanda rwagomeje kugenda rwigaragaza kandi rwitwara neza ku birebana n'urugamba. Ubwiza abasirikare b'u Rwanda bagiye bajya mu bihugu bigiye bitandukanye kuba babasapotinga, ari abaperezida benshi batandukanye bagiye bahitamo kuba barindwa n'ingabo z'u Rwanda. Muri East Africa rero u Rwanda ni igihugu gifite igisirikare gikomeye cyane. Kuba leta ya Kongo yaba iri gutunga agatoki u Rwanda, nuko n'ubundi iyi leta ya Kongo yamaze guhaba no guhabuka imbaraga ya mu 2023 ifite zihambaye cyane, ikaboneraho kuba yakeka ko rero M23 baba ari abasirikari b'u Rwanda. Ni amakuru ndetse agenda ahuzwa mu buryo bugiye butandukanye, aho igisirikare cya Kongo cyangwa se igisirikare cya M23 imbaraga zacyo zaba zigereranywa n'iz'igisirikare cy'u Rwanda, tekinike zacyo zaba zigereranywa n'iz'igisirikare cy'u Rwanda. Ibyo ngibyo rero akaba ari byo bashingiraho bavuga n'ubundi itangaha muri East Africa nta kindi gihugu gifite igisirikare gikomeye usibye u Rwanda, bakaboneraho kuba bagenda rero bashingira kuri ibyo ngibyo bavuga ko u Rwanda rwaba ruri inyuma ibikorwa biri kubera ahangaha muri Congo, rwaba ruri gutera inkunga uyu mutwe wa M23. Nuko mbyumva kandi nako bigaragara cyane, ahubwo FARDC kubera koko yabarushaga imbaraga utu duceri yaradufashe, emu yari yabuze imbaraga noneho iziboneye ikaba iri kugenda ibigize inyuma za Kirorirwe, ugafata za Rumangabo ndetse za Bunagana ndetse na za Kicanga n'ahandi hose. Aho hose naho ubu ngubu kugeza kuri izi saba ari kwitoreza buri muntu wese ushaka kuba yajyamo akabanza kuba yaca kuri uyu mutwe wa M, ni ibintu mbese bikomeye cyane bwa munyamakuru. Murakoze cyane, gusa wenda icyo nabwira abakunzi ba Inganji TV, tugomeje kugenda twibaza ibibazo bigiye bitandukanye aho M23 ifite imbaraga zihambaye cyane zikubye inshuro zirenga eshatu ku gisirikare cya Congo n'ibindi bisirikare byaba biri kugifasha muri uru rugamba ruri kubera ahangaha mu burasirazuba bwa Congo. Ku bakunzi ba M23 ukudi M23 bwayo ukude shapo, twese dushingiye ku makuru agiye atandukanye twagiye twumva ku birebana no gufatwa suri ku bice bigiye bitandukanye aha mu burasirazuba bwa Congo, aho M23 yagiye ifata za Somi Kivu ni kirombe cy'amabuye y'agaciro cya FDLR by'umwihariko. M23 igenda ifata ibirindiro bikuru bya FDLR hariya Rwindi, rwose yakoze akazi katoroshye kandi gakomeye cyane, ni ibintu twabonye. M23 ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye ejo bundi ikora isabukuru y'amavuko cyangwa se yo gushingwa kwayo n'abaturage ba Nyanzare, ni ibintu twagiye tubona ndetse rwose n'umuntu utarabibonye yatwandikira muri komenti agashyiramo nimero ye tukaza kumuhereza amakuru yose yifuza, yaba amafoto cyangwa amavideo M23 isabanye n'abaturage, tukaza kumuhereza amafoto y'abantu y'imirambo iri kugenda yicwa n'ingabo za Congo FARDC babahora kuba ngo badahuje ubwoko. Amakuru yo ni menshi rwose, wowe udukurikiye wifuza kumenya amakuru ku rwego ruruseho watwandikira nimero hasi ukatubwira ati ndifuza ko mumpereza ikinike cyangwa se mumpereza amakuru ya naya, turahakubereye rwose kugira ngo tugufashe. None bwana munyamakuru uracyari ku murongo, uratwumva neza? Yego rwose ndacyari ku murongo. Ukuru ubu ngubu wabuherereye ahagana hehe? Kugeza kuri izi saha ubu ndi muri za Kibumba. Uri muri za Kibumba. Ajya Kibumba harimo intera inganute hagati y'umujyi wa Goma ndetse na Kibumba? Harimo intera ikomeye cyane yuko na urenze ibirometero 86. Harimo intera kukubaza ku birebana